everine umurerwa muramumenyereye cyane kuri televiziyo y'u rwanda yaba mu biganiro ndetse no kuvuga amakuru uyu mwuga w'itangazamakuru umazemo imyaka igera muri makumyabiri n'ibiri yose evrine ikaze urakoze cyane feridina wimana uretse kuza ukinjira hano muri arabi eyi tukahahurira ukajya muri televiziyo tukagenda dukubitana mu ma etaje hirya no hino waheruka muri sitidiyo za radiyo rwanda ryari sitidiyo ya radiyo rwanda ni ubwa mbere nyikandagiyemo nubwo dukorera hamwe ariko urabizi ko umuntu aba afite inshingano nyinshi ubundi everine ushate kwisobanura imbere y'abantu cyangwa se umuntu ukeneye kumenya everine everine ni mu ntoki

ntabwo navuga ko mutakaza nkumara muri siporo nda umuntu ukunda gusenga cyane nkakunda inyamaswa nkunda inyoni nkunda inyuma nkunda uko wakunda ugera muri parike twatu inyamaswa twose uhura na two cyane cyane inyoni ndadukunda cyane ngakunda n'indabo ku buryo bw'umwihariko bamwe bakurikira bahita babimenya ntabwo bigufata umwanya wo kujya kuzireba se rimwe na rimwe ariko nko mu rugo iwanjye kugira ibiti n'indabo ndazumva kenshi mu gitondo ni gakeya nshobora gufata umwanya wo kuza ku kazi ntabanje kumva amajwi y'inyoni n'abanje kujya mu biti ziba ziri mu harimo ibyari byazo birashimisha uvuze ko uri umumama w'abana ufite abana bangahe ufite abana batatu abakobwa n'abahungu abakobwa babiri bari muri univerisite bari muri kaminuza n'umuhungu umwe batubwiye ko umaze imyaka makumyabiri n'ibiri mu itangazabandi ariko ko nta uri kuvuga ngo aubwo narivamo guhitrvamo ntabwo narivamogo njye mukinditangazamakuru ni umwuga nagiyemo nkukunze ni umwuganagiyemo ndi mutoya cyane kuko icyo gihe tuwinjiramo byari ntawo byaribigoranye nkubukubwanyu ba feridina kumva ngo byanze bikunze ugomba kuba ufite kaminuza niumwuga ninjiyemo nirangiza amashuri yisumbuye mm -hmm nawe uboneyemo ibyiza byinshi bitari no kumenyekana gusa mm -hmm. uh, nahungukiye byinshi ubwenge kumenya uko isi ihagaze uh, gu, gu, guhoaian uh, uri, uh, uri ko mm. ukurikiye ukurikira uko byifashe kuisi nkugubu buri gitondo ndabyuka nvuganay mm. makuru uyu munsi mu burusiya na ukreine bimeze bite ni ibintu bituma ubwenge bwawe buhora ku gihe mm. ko naug ubu ngubu amashuri yisumbuye umuntu uri kutwumva ashobora gutekereza ko ari ukiri muto akibaza impamvu icyagusunikiye kujya mu mwuga w'itangazamakuru icyo gihe nari muto cyane ku buryo nari mfite imyaka itaragera kuri makumyabiri aho ngaho ngiye kuri ubu akana ariko nari mfite imyaka ijya kugera muri makumyabiri na bagenzi bangena nahasanze bajyaga bancererereza bambwira bati aka kana bazane ikigoma tugaheke ariko ntihagera ubu ngubu barimo baraza mu itangazamakuru bafite amahirwe urahasanga ba feridina bakagutoza ukabona abantu bakwigisha ngewe n'ahageze nk'uyu munsi nimugoroba na hisenja kuri sikirini layivu kandi ntabwo byari byoroshye ni ibintu wakundaga cyangwa se uba ubona intego ya mbere yawe yawe yariye najyaga numva cyane amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda harimo ba mabiri mabirisibo mananana natekerezaga icyo gihe ntekereza itangazamakuru natekerezaga radiyo ntabwo natekerezaga televiziyo numvaga televiziyo ntanayigeraho nkajya nisubirishamo amakuru kwa kundi mwana bayisubirishamo amakuru uko bayavuga ibintu nkibyo ariko nkawe mbisaba imana numvaga ninazaba umunyamakuru nzaba aba bantu bagenda mu ndege cyangwa se babita bahotese dore yangiza amahirwe rero imana ingiriye ubuntu niko navuga ninjira mu itangazamakuru kandi nyinjiramo ndikunze kugeza uyu munsi rero ndacyaririmo iyi nyaka makumyabiri n'ibiri mu itangazamakuru ni iki cyagukomeje kugira ngo kigufate neza neza uvuga ati ibi bintu birimo kubigendamo neza nta n'ubwo nzigera mbiva aha Ferdina uwimana icyo nakubwira ibi bintu cyangwa se uyu mwuga dukora cyane cyane nkatwe baca kuri televiziyo ikintu cya mbere uretse n'imibereho usanga ari myiza itarimo ibi ahantu hose ugeze ubona serivisi mu buryo bworoshye noneho rero ugewe n'akarusho nayitangiye mikiriya wa rayifu na arabiye nyigumamo mbona ibihembo bitandukanye yaba mu kigo ngira ngo arabiye igitangira ni umwe mu ba cyangwa se mu batanga ibiganiro wabonye igihembo ngira ngo na furati sikirini nziza cyane natunze bwa mbere ni arabi ya yimaye ibyo birakomeza haza za arajibi ngira ngo ibihembo umaze kubona bya arajibi ni byinshi hajyaho na mifotara yammbye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda n'umugore wahize abandi ni ibintu byinshi cyane bituma nkunda uyu mwuga mu by'ukuri nta gihe wigeze kugera ukumva harimo uhuye n'imbogamizi ukumva ibyo urimo ntabwo ubizi neza aho byerekeza nta mbogamizi izuhura na zo mwitandaa nta mbogamizi nigeze mpuranazo mbogamizi abantu benshi bakunze kubimbaza ariko mu by'ukuri nta mbogamizi kuko uyu mwuga ni umwuga utagusaba kwicara umwanya munini ni umwuga utuma ugendagenda ikindi kintu nari nasimbutse kuva kera nakundaga si nkundi kintu gituma nicara hamwe ngo nicare mu biro kuva mu gitondo kugera saa kumi n'imwe ni umwuga watumye ngenda intara zose niko navuga ni umwuga watumye ngera mu bihugu byinshi bitandukanye kubera amahugurwa atandukanye nagiye mbona nta mbogamizi nigeze mpura na zo muri makeya abantu barakuze cyane kuri televiziyo by'umwihariko televiziyo y'u rwanda nka evurine wiyumva gute yuri kuri sikirini utekereza ko abantu barimo kukureba ikintu cya mbere nkora ntago nishyiramo ko abantu barimo barandeba nishyiramo ko nkunda umwuga wanjye kandi ngomba kuwukora neza kuko burya ugiye kwishyiramo ko abantu barimo barakureba ni nacyo kintu cyatubaga we ukatangira kumva kwakundi usanga umuntu ari guteshwa guteshwaguza icyo yagombaga kuvuga ugasanga si sicyo avuze iyo mu ngo byanze bikunze feridina wimana cyangwa se runaka arimo arandiba burya biba byarangiye uba wagiye ahandi nishyiramo ko ngomba gukora gahunda zanjye ge zikagenda neza ikindi tuvuge nk'iyo nsomye amakuru ni mm -hmm. ukuva uh, kera no mu biganiro ngerageza kuza gusubira inyuma ntayareba nkavuga aha hantu ntabwo byagenze neza habaye ikihe kibazo wenda se na risitirese byagenze bite kugira ngo ubutaha nshobore kubikosora hari benshi badukurikiye nk'uyu witwa abana mwana patarina gisatifu herenansi huriza yuviyene kandi umwumvarize icyambere ese afite abana bangahe wagisuje ufite abana batatu ese utuye hehe ntuye mu murenge wa gisozi mukarere ka gasabo ese uwashaka ko baganira yumva baganiriraho yansanga hano kuri arabiye biragoye gutanga nimero y'umuntu abantu bose baguhamagara ntiwabona n'uko uzitaba ariko rwose ugeze hano kuri arabiye bazakwakirana yombi kenshi mbamwari kuva kuwa mbere yewe kugera ku cyumweru kuko nk'ubu ngubu ndi kuri radiyo rwanda ejo nzaba ndi mu makuru mu rurimi rw'ikinyarwanda kuri televiziyo yu rwanda nzahagera ku isaha ya saa munani ntago byambuza ko twaganira ese wumva ari akahe kazi wakora uramutse uvuye mu itangazamakuru akazi nakora ndamutse mvuye mu itangazamakuru kuko ngira abashuti bange benshi bakora ubucuruzi kandi nganira nabo nkumva uburyo babikoramo uburyo bigenda numva umucuruzi. hari uwitwa sinziye bagirwa samuwa yari ati ese yigeze arira ari mu makuru

andukanye ni icyo urebe ukumvakira kubabaje nk'umuntu w'umubyeyi ikintu ndeba cyane cyane nk'umyikifaanga mm. iiiugucyaramuhaye amahirwe ugasanga mm. ntayabyaje umusaruro iyo nganiriyeo nabamwe mu bagore nkumwana w'umukobwa imyaka makbbiirati nahereye ku mafangabr uyumunsi ndimuri miliyoni zirenga mirogoiatu biambabaza cyane kumvaumuntuite uji, ugasanga kumugore kuri iki gihe yicaye nta kintu akora niikintu cimbabazi agewe cyane ka inmuerwauma mm -hmm. mbisoboye nkabadakurikira eh, televiziyoyrwandashboakbbakuikira radiorwandauma mm -hmm. nabairao nkanifashisa oomoasboaukait amahirw atangaeamagize mm, ati tubarize every... n nk'umuntu ushaka kuba umunyamakuru ni nama wamugira umuntu ushaka kuba umunyamakuru inama namugira uyu munsi dufite amashuri ahantu hatandukanye yigisha itangazamakuru ariko si ukwiga gusa bisaba kuba ubikunda kuko nange icyo gihe nabikundaga kandi ntabyiga ariko kubera kubikunda byatumye byihuguramo byatumye byiga bisaba kubikunda iyo ubikunda byanze bikunze ikintu ukunda kandi ukumva kuzagikora neza kuko hari n'abanyamakuru usanga hari umunyamakuru ariko ugasanga hari ibintu bimwe na bimwe bipfa bisaba kubikunda no kuzabijyamo ufite intego atari ugupfa kubijyamo gusa kubera ko feridina w'imana mm. cyangwa se virine umurerw ababirimu mm. uh, hari yitwa gisubiza ati mutubarize mu rwanda afa naihe ekipe hanze y'u rwanda ni yihe mu rwanda no hanze yarwo oke ejo ni nari kumwe na mugenzi wanjye mugaragare ko wumvira ngo aherutse kumbona kuri iri mu bufaransa mpagaze kuri iriya sade ngira ngo ni harimo ya parisenjerime uratse kuba nari nyiri iruhande nta n'umukinnyi wayo uretse mesi kuko ndi no muri esipanye nkumva ko ngo mesi yavuye barcelone yagiye pari n'ibyo nzi nta by'imikino njye amenya rwose wenda bizaze urakoze cyane urakoze cyane feridina wimana amahirwe masa mesi bugwa